Devo noneho abonye imbaraga zidasanzwe, imbaraga rwose ubona ko zifite ububasha buhambaye, ariko ahise asara. Ubwo yari arimo kugenda mu nzira, ahise avuga ati: "Ariko uwasuzuma imbaraga mpawe, nkareba niba batantuburiye, nkareba niba ari za nyazo." Nibwo ahise agenda aravuga ati: "Reka manze nzipime ndimo kwirukanka, maze ndebe uko ibintu biri buze kugenda." Nibwo ahise yirukanka, ahita agenda ku muvuduko uhambaye, arimo agenda aguruka, imbaraga ziramurenga rwose, ibyishimo biba byinshi, araseka cyane, arishima, mbese byamurenze, utareba ukuntu yari yabaye, akagenda yirukanka aguruka. Ese ibi bintu biri buze kumugwa amahoro, ko bamubujije ko gukoresha izi mbaraga bidakwiye, ko ushobora no kuba wabihanirwa? Ese biri buze kuba byamugendekera bite, ko tubonye ko igihe yari arimo kwirukanka, ageze hariya hari harunze umucanga, agatera afurike, yagera nk'aho hasi umutwe ugahita umujya, ukamurya bikomeye cyane, yarangiza agahita yitura hasi? Ese abakurambere be baba bamuhannye kubera kwiratana ziriya mbaraga, akaba yari arimo kuzikoresha aho zidakwiye gukoreshwa, akaba yari arimo kuguruka? Ese ibintu murakeka ari ibiki? Ese Satani yaba amukubise igihano bitewe n'ukuntu yari arimo kwiratana ziriya mbaraga? Ese ibi bintu biri buze kuba byaherera he, ko Teta yamwihanangirije akamubwira ati: "Nubwo uzahabwa imbaraga, ntabwo ugomba kuzikoresha uko wiboneye, ugomba kuzikoresha aho bagutumye"? Ese ibi bintu muratekereza biraza kuba byaherera? Hereka nsabe wewe ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe, ugakora no kunzogera, kugira ngo dukomeze kubana muri biganiro gatanu kuri gatanu, twiganirira kuri filime yacu bita The Dev. Murabona ko ari filime imeze neza cyane. Noneho abakunzi bayo, nizere ko iyi episode ya 88 yabashimishije, mukaba mwaryohewe rwose. Ndetse niba mubona hari ikintu kitarimo kugenda neza, mwatwandikira muri comment, mukatubwira uko ibintu byagenda kugira ngo mukomeze kuba mwaryoherwa filime yanyu mukunda muri benshi. Ndabizi ko muyikunda muri benshi, filime nyarwanda rwose, filime iteguranye ubwenge ndetse n'ubuhanga, filime imeze neza cyane, irimo action nyinshi, aho utayireba ngo ube wagira irungu. Iyi filime rero, murabona ko ari filime ikunzwe mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Ni filime baba bategereje ari benshi kugira ngo babashe kuba bayireba. Ndabasaba rero kugira ngo mukande subscribe, dukomeza kuryoherwa na filime yacu bita The Dev, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Se Devo biri buze kuba byamugendekera bite, ko Teta yamubwiye ngo kugira ngo ikuzimu baze kumubabarira nuko ari buze gushaka ukuntu yamutera icyuma amwice, noneho ikuzimu bamutware, baze kumugarura afite bwa buzima icyenda yashakaga, nk'ubwa Teta? Ese byaba ari byo bigiye kumubaho, kuriya umutwe umuriye agahita yikubita hasi akaba ahise apfa, bakaba bagiye kuba babimukorera akagaruka noneho afite imbaraga zirenze? Ibi bintu rwose murabona ko bikomeje kuba byatera ubwoba cyane. Ese imbaraga za Sekibi zaba zikomeje kwigarurira uyu muhungu Dev? Ese ibi bintu bizaba byagenda bite? Ariko nta na rimwe imbaraga za Sekibi zizaruta iz'Imana, ibyo byo ntibigomba kuba byashoboka. Reka rero mbararikire kugira ngo mukomeze murebe filime yacu bita The Dev, dukomeza kugenda turyoherwa na filime yacu, ibintu birusha kuba byagenda neza. Mbasaba no gukanda like, mutera na comment, mutubwira uko ibintu murimo kubibona, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Niba rero wisanze hano kuri channel bwa mbere utari wakanda subscribe, uyu niwo mwanya mwiza wo kuba wayikanda. Ndabashimiye mwebwe twabanye. Ciao ciao.